uzi icyo ashaka. Igisaza ariko se ko muri no misi uri kunjyamisha nta nguvu nta bikobwa ngo ngeze aho do uri mu maki. Nta kintu ushaka kunkorera muri no misi nange nkagukorera dawanze. Ugize ngo iki? Igisaza tamu protein urukumva. Giye ufite cyane. Ayo gusa ni mufite ahantu tuzinyese boraho zambwiye. Yes. Ugize ngo iki? Ariko se umusa nimba ushaka ko tuzakora uwo muti ni ukujya tudoda ariko naga selection kuko icyana gihari gifite gutya n'ugutwika ariko bana byawe ndi byawunzanira sababu ni ukugura ibintu tukinywera ibikoresho tugashyiraho none icyana kikaza tumeze neza aga selection ni amasaha bimwe byawuza n'icyana ugatangira ngo tsena tse do bibi mva nari bakarukara hari ariko sawe ibuke kuzantigira ntabwo cyane n'umuvamo yose ahubwo ntagaruka kugira ngo tuzindane. Oh, nta kibazo icyo kunywa cyo kiraha ngo iki uwe gusanga izere kuzazana cyana cyiza byose umuti n'umuti nta kibazo icyo kunywa cyo kiraha byana n'umuti n'ukuza twikomereza ahubwo tujye kureba gengo kugira nawe twumve ikimuvamo tutegure ya gahunda yacu neza turebe nimba zatiza n'imitsa po basi tuzamwemeza dore we imitsa po imitsa pirahari urabona muri iyi minsi nta kintu turiho dore ibyo turiho ni ibingi turagenda twenda twadutiye none bicana kuko ubona ku mwenda watiye cyaba ari ikibazo gikomeye ariko tugomba kugifata nuko bimeze kuyikomereza. Ay, gisaza na mahoro maze none se abasaza ariko duhe nawe badukwana igihe kinini dore nijoro ubwo waducitse tubona wimanukanira kana tutazi ariko sha usigaho twibeta umusore wanjye abantu bari kubona mani kiriya cyane nakereka mani nkaza kukureba ako wabonye ikintu giteye wabonye inyuma tubyihorere tubazi kituzanye ejo ndi muje gukora iki ariko agatwikwa turi urakazi muri no minsi ntaga selection turi gutegura umvuza gaselekisi yagize ngo ni uko uzajya gukina umupira umusaza gaze mbwira sha nta gaselekisi yo ko kudoda umwana wawe sha ndumva bumeze neza ahubwo se ko mvuga kudoda mvuga urabyumva byumvishe mana si ubwo urabiyo ariko nyamara dore nushaka kiriya cyana cyawe wakizanye nimugoroba uzakizanye ahubwo mumwite mapu mana tuyipange mana nziza mapu nzima ni ku wa gatandatu icyana turakizana ariko tubaze ngo icyana kizavanye ntabwo turahamenye warusonesha ukazana kiriya cyawe cyo kunywa cyo kizaba gihari cyo kunywa ni ukugitegura agatwiko tukagakora none icyaka ukajya ukimanuramo gutya gakiga ngendere mana basaza ni ukuri kw'imana yesu kristo wabahambwe ku musaraba umuzigo mbonye wawubonye muri ya mini ya sengweyo agiye wabereye twereke ko ushoboye ushiture imibare icumi kora umuti turebye ubundi ujya unyihara aho ngiye kidore ngo uriya agenda kora umuti unyereke icyana giciyeho njye n'umwiwe sista kwari gitama yakanye neza nge naguhaye nimero hari gahunda twari dufitanye kuguha nimero ne ashaka kumuha akanimero kawe kuko hari akaruhuko twari dufite ku gatanu ugashaka ko kuza ok nimero yanjye nayiguha ubwo nyine mufite fati mwanumira nta kibazo kandi nyine nazo semana ukuntu uriya mugino narabishobora ahubwo njye nabigizeho ikibazo kuko ni idage kajuga namba wacya nanjye narabibonye uramubye naramuketse wazaje oya njye peti mujyana ahantu mubwira ko ngiye kumukaraga akantu yinaniro uramubye none namuguriye icupa rimwe ahita apfa namutwaye mu ntoki ariko njye mbona nubwo akigira akabwa hari igihe kizanijwe ubuntu buzima ino minsi turakigaho ubwo nari mpaye tuzakagira inama ndagasa.